Ikaze bakunzi bacu kuri uyu muyoboro wa YouTube channel Niyo Bonheur Comedy. Reka twongere tubahe ikaze, tubabwire uti aho muherereye hose, haba hanze y'igihugu ndetse no mu gihugu, hano mu Rwanda, mbifurije amahoro y'Imana adashira. So rero ndabashimiye cyane wowe ubonye iyi video kano kanya, ntugende udakanze subscribe kugira ngo n'andi mavideo yose azabashe kujya kugeraho, cyangwa se wowe usanzwe utuzi ni iby'agaciro, ariko bikaba byiza ubashe kugenda usize like kugira ngo na comment yawe kugira bigende neza. So rero twatembereye, twageze ahantu, ni umwana ufite impano yo gucuranga ingoma, abyo bita sembari ya sembari. Ni ukuvuga ngo rero tugiye gutangira twibwira amazina ye, ubundi bwo hariho n'umusisitiri uraza kumufasha, tuze kugira ngo baze kuduha baze kutubwira amazina yabo, ndetse baze no kutugaragariza impano bafite kugira ngo bibashe kugenda neza cyane. Reka duhere ku mwana ufite impano. Bite byawe? Ni byiza, ni meza. Imana ni Murengezi Ismail. Imana y'Umurengezi Ismail, ufite impano yo kuvuza ingoma sembare, byaje gute? Byaje gakeya gakeya, byaje gake gake. Byaje gake gake. Hari uwo wakurikije se? Eh. Nkande waba warakurikije mu muryango? Papa. Eh. Ajya avuza ingoma nka gutya se? Oya, yaracuranga. Yajya acuranga mu nsengero? Eh. Hajya watubwiye ko ufite impano yawe, cyangwa se wifuza ko yazakugeza hehe? Ngeza kure cyane. Niwe muhanzi hano mu Rwanda wifuza kuzacurangira? Mbonye. Mbonye. Ushaka kuzajya k'urwo rwego? Uri umunyeshuri, uriga se? Eh, ndiga. Uriga mu wa kangahe? Senior one. Senior one, okay, ni byiza, ni byiza. Turi kubona umusisita hano rero, umusisita turi kumwe nawe, reka twibwire n'amazina ye kugira ngo babashe kugira neza. Bite bya wowe? Ni byiza, ndakomeye, nari ndashima Imana n'abantu bakeya bakeya. Ndabona uri umujene. Shitani, nta shitani. Jene kabisa. None se amazina yawe? Amazina ni Kizobarana. Amazina ni Kizobarana. Egera neza kugira ngo ntabwo tubwire urange kugira ngo tubashe kumenya. Amazina yanjye bwite ni Uwimbabazi Gisele, ariko amazina nickname ni Kizobarana. Nizu? Kizobarana. Kizuba arana. Wana kabisa, ndabona ni abajene, ni umujene just, murumva nyine, ni umusirimu pe. None Gisele, mu buzima busanzwe ubundi Gisele ni mu ntoki? Gisele ni umuntu ukunda kuririmba, umuntu uri no stress ubundi. No stress. Gisele ni umunyeshuri se? Umunyeshuri. Yiga mu wa kangahe? Mwaka wa gatanu. Mu mwaka wa gatanu segondari? Segondari. None Gisele aba we yumva ku mpano yo kuririmba, yiyumva ni umuntu uba wiyumva, uba wumva ashaka kuzagera he? Njye numva ninsoza amashuri nzakora utuntu two kuririmba. Wowe nuwe muhanzi hano mu Rwanda ujya wemera, wumva ufite aho urugero? Umuhanzi? Ya. Nka ba Vestina na ba Dorcas, ndabemera cyane. Ndabona mugiye no gusa. N'aba Daniella bose. Ndabona mugiye gusa kabisa. Sha, ndabona mugiye gusa, ni byiza. So reka rero muze kutwereka impano mufite, cyangwa se tuze kureba ikibarimo, cyangwa se impano mwumva bwanyu yakura mwanakuza men. Reka tubahe ikaze rero mutwereke impano yanyu. Ya. Yes. Nkabumva ndirimba buri munsi, bambaza impamvu nsubira mu magambo, batese Gorigota ku musaraba niyo ndirimbo yonyine uziha. Abumva ndirimba buri munsi bambaza impamvu nsubira mu magambo, batese Gorigota ku musaraba niyo ndirimbo yonyine nzira. Ntabwo ari uko. inganzo cyangwa kubura amagambo, ahubwo niyo nkomoko ibyuzuye umutima. Ntabwo ari ukubura inganzo cyangwa kubura amagambo, ahubwo niyo nkomoko ibyuzuye umutima. Abumva ndirimba buri munsi ibamba.